Reka ngusuze kandi gwikaze nizeye kumezeza cyane ukomeje kubana njyanga kuri BARYINYONZA Talk Sports nizeye ko waramutse neza cyane nizeye ko utangiye weekend uryoshye sana ese wabashe kubyuka kwa gatanu ntabwo aryamye itinze ku buryo kubyuka bintambara iki ni kibazo ariko nta kibazo kwa gatanu uri abari umunsi wo kuruka abari umunsi ndavuga kwa gatanu ko wasoje akaza abari umunsi wo kwidagadura abari umunsi wo kwibagiza byose urimo kabisa kabanza ukagira ukuntu bigenza nawe so nge rero kwandi rwanjye ngomba kurumuka style nk'ibisanzwe ngomba kubagezaho ko biramutse mwisi y'imikino kuri wa gatandatu sasa gusa ndatangira nshimira mwese mwakoze subscribe mugakora share mugakora comment mugakora like yo muri abantu badasanzwe cyane kuri jewe muri abantu bantera kuhaje muri abantu bampa imbaraga muri abantu batomora nzinduka nkavana ko byagera kose ngomba kubabwira ko byaramutse mwisi y'imikino so nawe tameze neza ko impamvu zitandukanye akana kanya ko kukugura ni pole sana akana kanya ko kwihanganisha kakugura ni humura uyu munsi rero bishaka ko bitameze neza ko impamvu zimwe z'ubuzima zitandukanye ntasubiramo ariko icyo nzi cyo ntago ari kubizahora hari igihe kizagira bihinduka kandi sikera upfa kubyizera upfa kubisengera upfa kubishyira imbaraga ukanabikorera I'm sure bizahinduka ibyo byizera hanyuma rero reka twirebere makuru y'imikino aramutse avuga muri cyo gitondo cyo kuri wa gatandatu ni byinshi ikipe Arsenal yarayikiniye na Crystal Palace ariko match ya Crystal Palace na Arsenal ndashaka kuza kwigaruka ku byo twabonye mu kiganiro gikurikira wala umukino warangiye Arsenal itsinze ibitego 2-0 akonaza kuza kwigaruka mu kiganiro gikurikira ikipe ya Manchester United direkanyero gatoye ko by'umwihariko mbere ku mugabo witwa Gary Neville akomeje kuvuga ko Cristiano Ronaldo atumye Manchester itangira saison idatunguka mwiza kubera ko akiri hariya yita uyu mugabo nk'umuntu wavanze Manchester United. Cristiano Ronaldo rero umugabo witegura gusohoka muri Manchester United cyangwa se ushaka gusohoka muri Manchester United akaba yarabivuze akabisaba n'iyo equipe ko yasohoka hariya kubera ko nta itabonye itike gukina Champions League. Gary Neville akomeza kugira ko ngo mu byukuri ngo ko kiri hariya rwose ngo ni ikintu cyakomeje kuvanga cyane Manchester ku buryo kuri we avuga ko iyaza kuza ko yaragiye uno rutayizamu ari ikintu cyabikobere kiza cyane ku buryo rero ubu yaje bagiye guca ikipe ya Rayo Vallecano mu cyumweru gishize bakanga igitego kimwe kuri kimwe nabwo ntarangize match yagize reaction nziza cyane ndetse n'umutoza aje kuza kubivugaho icyo kora katubwira ko mu byukuri ngo ibintu yakoze bitemewe so na Gary Neville kutubwira ko Cristiano ngakomeje kuvanga ikipe kujya naka kanya ngiyawe yasohokaga akigendera agashaka werekeza akariko umutoza agakora ibintu bye ntamuvange uwo ngori Cristiano sasa ngiye mu ikipe ya Chelsea mutse irimo amakuru asa nari confusing iramusirimo amakuru asa nadasanzwe ayo twakwita ngo na makuru ari exclusive atayate sasa hari amakuru aramutse tubwira ko abaherwe b'ikipe ya Newcastle United abanya-Saudi Arabia bafite icyitwa Public Investment Fund abagabo amakuru ari kutubwira ngo ni bamwe mu investors bakomeye cyase n'abashareholders bakomeye mu kigo cyitwa Clear Lake Capital ni ikigo cyaguze ikipe cyase ni ikigo gifite shares ziremereye cyane mu kipe ya Chelsea kuko cyaguze nibura gifite 60% by'ikipe ya Chelsea. Ikipe ya Chelsea yaguzwe miliyoni 4 ne Brita yaguzwe billion 4 na miliyoni 250 cyase ni billion 250 so hanyuma Clear Lake Capital ikaba yaraguze 60% shares zihesha uburenganzira bwo kuyobora ikipe ya Chelsea ariko amakuru avindana akatubwira ngo abantu mu shareholders b'iki kigo cyitwa ngo ni Clear Lake Capital abafitemo amafaranga menshi cyangwa se abinvestemo ibintu byinshi ni bano bashareholders b'ikipe ya Newcastle United bitwa Public Investment Fund amakuru agatubwira ko ngibingibi ngari ibintu ngo mu buryo bwa transparency ngo bitemewe ariko ikipe ya Chelsea kakanya amakuru aturuka akatubwira ngo ntago ari kwemera kino kintu cyuko Newcastle yaba bano baherwe bayo barinje muri ikipe ya Chelsea bakaba bafite mu zino shareholders cyegenye bafite mu zino shares zituma bagira uburenganzira kuko uburyo muri business bikora ufite amafaranga menshi arakuyobora muri business buri ariko biteye kuko nk'impamvu turi kubona Todd Bowell ari uyoboye Chelsea nuko ari umuyobozi w'ikitwa Clear Lake Capital aricyo cyataza amafaranga menshi mu ikipe ya Chelsea bivuze cyanga haramutse haje undi ufite urufito rurenze urwe akemvese nk'izindi company zirimo zikagura shares nyinshi nazo zahita ziyobora Chelsea niyo mpamvu Chelsea nyine yabaye business tunaga ikiri ikipe gushaka ibyishimo
amakuru akatubwira ko rero kugira kano kanya bano ba shareholders ikipe ya Chelsea irahakana ko ngo badafitemo shares bitwa Todibowel ngo ntago bano banya Saudi Arabia ngo shares zabo ngo ntago ziza ngo zigere muri equipe no ngo zijya mu zindi business ariko ziza muri equipe zo ngo ntago bishoboka. Izi nkuru zaramutse zivugwa rero zikatubwira ko bino bintu bihari murabyuka ko bajya gufata ikipe ya Chelsea no ino Clear Capital baje gusimbura Roman Abramovich wabaye sanctioned cyangwa se wirukanwe na guverinoma y'Abongereza kubera impamvu za Russia and Ukraine war. Twese turabizi rero uburyo byagenze. Clear Capital ifitwe na Todibowel iyo yatanze miliyari 2 na miliyoni 550 z'amapound muri Chelsea muri takeover yabaye. Akaba rero zino miliyari 2 zaraje n'undi zivuye kuri Todibowel wazitanze ku giti cye, ari no ufite ikipe yitwa ngo ni LA Dodgers yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika niyibara ku giti cye. Akaba rero afite ari umupartner n'uwitwa Mark Walter ndetse n'umusuwisi w'umu-entrepreneur witwa Hans George Weiss. So izi nkuru ziraramuka rero ziravuga niba muze kubona zatumbagiye cyane muze kwibuka ko nazibabwiyeho. Hari amakuru amaze kutangazwa rwose kutubwira n'ikinyamakuru Daily Mail kutubwira ko ngo bano bagabo ikipe ya Newcastle ngo baba bafite share muri equipe ya Chelsea, ariko byashoboka cyane kuko iyo ufite amafaranga wemerewe gushora nta kibazo gito gihari. So twikomete n'amakuru akomeje kugenda avugwa muri kano kanya uburyo gahunda zagaze kugeza ubu ngubu. Ari makuru atandukanye sasa abamaga twa Graham Souness yongeye kugaruka atubwira ati Manchester United ngishaka kuzaba ngo iri crazy muri no sama ngishaka kuzaba iteye ubwoba ukuntu nyine ngo cyase ikazitwara mu buryo budasanzwe ngo nyuma yaho saga Cristiano igikomeje kubatwara kujyana aka kanya ngo kwa Cristiano hajya muri sezi ishize ngo niwe muntu ngo ahinduye dressing room ya Manchester United kugira kano kanya ngo barimo bose bafata nk'abana ku buryo ngo niwe mwaka ngo ushaka kuzaba affecta in case yaba kiri hariya. Akatubwira ko ngo ikipe ya Chelsea ngo nitamutwara ngo Cristiano ari kumana n'umuri yagumye muri Manchester United. Kivuga kandi kuri bakomeza kugenda byicyo batubwira n'undi gende video ngiye kugaruka atubwira ko ngo Manchester United ngishaka no kuzabara muri Big 4 ngebyo ukuntu yitwaye ngakareba ukuntu bihagaze kugera kakanya ngo akareba uburyo ziri equipe bahanganye nka Arsenal, Chelsea na Tottenham Hotspur nayo ngasanga Manchester ngo kuzaza mu ma equipe ne ya mbere ngo bizagorana cyane. Ese nawe ni kubibona urajya muri comment uze kuza kutubwira niba ariko ubibona. Gusa ngabona ngo Erik ten Hag aramutse abonye ubushobozi bwo kwinjira muri Champions League umwaka utaha mbese inosoze y'Amerika ya Champions League ngo yakoze igikorwa kidasanzwe kuri we ngo ntago yaba abitekereza cyane. Ibintu tugenda tubikwishyira turi ukuntu bihagaze. Ari makuru akomeje kuvuga kandi none twinjira muri equipe ya Liverpool umutoza twa Jurgen Klopp amakuru ko tubwira ko adafite gahunda yo kwinjizamo undi mukinnyi muri isama muri equipe ya Liverpool nyuma y'abakinnyi bakomeje kugaragaza by'imvune batandukanye. Abakinnyi bakomeje kugenda bagaragaza ko batangiye kugenda bafunika hanyuma rero bafite na match kuri uyu munsi wo kuwa gatandatu mu kanya ku isa saa 7 n'igice n'ikipe ya Fulham ni na match rero bantuza kuza kubagezaho ikaza kuri na live kuri YouTube kama bwizo kuri twaje tuje so kwabeshya umwuka urahari nta kibazo kabisa. Liverpool rero ifite match ya Fulham kuri wa gatandatu ifite abakinnyi bagera kuri bangaye batandatu badahari. Muri abakinnyi batandatu barimo Ibrahima Kanote, barimo Diogo Jota namwe abakinnyi basa n'abakomeye badahari ku bibazo by'imvune bagize. Rero akamakuru akatubwira ko ntago n'ubundi ikipe ya Arsenal piti ikipe ya Liverpool ifite gahunda yo kuba yakongeramo abandi bakinnyi. Ini inkuru tuza kuza gukomeza kugenda dukurikirana cyane. Mu ikipe ya Newcastle mu ikipe ya Aston Villa tunyarukiremo Steven Gerrard afite amagambo atubwiye kuri kapiteni w'umushya witwa Tyrell Mings. Yatubwiye ati Tyrell Mings byaramutunguye cyane ko yaramugize kapiteni none naka kanya asa n'utarabyumva ariko ngenda ndumva itemezo ati ndumva uburyo byitwaye ati ndumva reaction ze nyuma y'uko mugize kapiteni mu buryo bwatunganye cyane ko abantu batekerezaga ko kapiteni ikipe ya Aston Villa ashaka kuzaba John McGinn ariko mukora katubwiye ko rero ngo naka kanya ngo Tyrell Mings ngaracyari umukinnyi utuje ngaracyari umukinnyi usa n'uwatunguye cyane ko yarahawe amba n'ikipe ya Aston Villa ku buryo naka kanya ngo atarabasha kubyakira. Steve Gerrard akaba yatugiye mu kiganiro n'itangazamakuru mu gihe Antonio Conte we aracyavuga ko ngo abafana ngo bafite uburenganzira bwo kwishima cyane kubyo bashaka kuri Tottenham Hotspur ndetse n'inzozi bayifiteho nyuma y'uko ino kipe rero ikomeje kwitwara neza cyane ku isoko. Akatuweho rero ngo abafana b'ikipe ya Tottenham Hotspur ngo yabahereza uruhushya rwo gutangira gutekereza inzozi nziza zo kuba bazitwara neza muri champion igiye kuza. Bati mwe komeze mutekereza ibintu byiza kabisa ngende tayari kuzakora akazi kanyanga kandi ngakora neza cyane. Ese Tottenham Hotspur zabikora ni inkuru dukomeza kugenda dukurikirana cyane. Hakubwira sasa ku rugendo zihagaze kugera kuri aka kanya. Sasa mbere yuko nkomeza ndashaka kubihera inkuru nziza. Mbere yuko nkomeza ndashaka kubihera inkuru iryoshye mu mabari inkuru muze kuza kwimva kandi mutuje munameze neza cyane.
ubu biroroshye kandi birameze neza cyane. Nimba ushaka ikintu cyitwa ikote, ikibabi, niba ushaka kujya mu bukwe, niba ushaka kujya mu nama userutse wambaye neza, inkweto nziza cyane z'uruhu zo mu gihugu cy'Ubutaliyani, amakoti meza cyane muri za Turukiya no mu Butaliyani hariya, ushaka amakaruvati aryoshye kabisa, ushaka ikintu cyitwa inyambaro y'abasirimu, ushaka ikote riryoshye kabisa, amashati akomeye, amashati original, ndeka nkubwize ukuri, ahangaha si ukugusondeka kuko si ibyo byonyine. Ni ukuvuga ngo ni ushaka ikintu cyitwa ibikoresho bya siporo birimo amagodiyo, inkweto nziza cyane ziryoshye, birimo imyambaro yo hejuru yo kwambara ebana. Reka mbabwize ukuri, iduka rigezwe muri Kigali ryabonetse. Uko ni ukuri mbabwiye, ntago mbabeshye, namwe nimwirebe dore amashongaya, reba nk'aya makota ahangaha, ndebera nawe papa. Reba zino jezi, reba nuvuga ngo noneho ikipe twefise Barcelona jezi zaraje, Real Madrid jezi zirahari, Liverpool the same, Man City the same, Bismart Rwanda, iduka ryitwa Bismart Rwanda. Iri duka none reka mbabwiza ukuri niryo rigezwe muri Kigali guys, reka mbabwiza ukuri sasa, nta nubwo ari imiki bisu kwamamaza, nge nagezeyo ndeba ubwoko bw'ibikoresho bafite. Ntago nakuzana ikintu cyo kugusondeka ngaha kuri Baryinyonza Talk Sports. Ibyo niba ntagusondeka mu makuru, ni gute nagusondeka mu bindi bikoresho wakira mu zindi service wakifuza? Nimba uri umuntu ushaka gukodesha ikote ryo kwambara, ushaka kurigura, ushaka gukodesha ishati, ushaka kuyigura, nkorangiye muri Bismart Rwanda. Bismart Rwanda ni iduka rikomeye cyane rikorera mu mujyi muri ya nyubako ya Centenary House. Urabona winjira uri kono zamutse ngaha kuri Simba, kuri main gate ya Simba, ukazenguruka ruguru umeze nk'ugiye ku ahandi bacuza amatelefoni bihita ngo iki, niyo bita ku iposta sindisire, handi bacuza amatelefoni, ugahita winjira, ugahita ukimanuka gutera mu kaboko k'iburyo bwawe. Cyetse umunsi nagiye nkabarangira nkabereka kandi nzajya nzabarangira Amerika neza uko nzabikora. Ugahita umanuka mu kaboko k'iburyo, ugahita ukata mu kaboko k'iburyo, uhita ubona Bismart. Ni muri nyubako ya Centenary House, biregeranye, ni nyubako nshyashya irimo hano mu gikari gutya, uhita uhabona nta kibazo na gitoya cyane. Cyangwa se kugira ngo itaza kuza kugucanga, ufate zino telefoni zo kuza kuzihamagara ubundi bakwitabe 0781 46 48 92 cyangwa 0787 21 12 48 0781 48 13. Let's be smart together kuri Baryinyonza Talk Sports. Mu gihe umutoza w'ikipe ya Chelsea witwa Thomas Tuchel nawe yakomeje kutubwira ko kujya kano kanya ngo muri swadi ngo hagomba kuba ikintu cyo gutuza cyane, ngo hagomba kuba ikintu cy'umutuzo n'amahoro nyuma y'uko ikipe ya Chelsea yagize pre-season itari nziza cyane. Ubwo ngo byatangiye kuba shocking, ngo bakubitwaga n'ikipe ya Arsenal, ariko katubwira ko ngo muri swadi ngo yabasabye gutuza muri no sama kuba batayitwaye neza mu bijyanye na pre-season. Ikipe ya Chelsea bavuze ko amakipe atandukanye yagiye yikoma nka Arsenal yikumye 4-0, ariko ngo baratuje, ngo nacyo kimwe gihari ngo ya pre-season barabyibagiwe. Ubu ngo bagomba kuza gutangira championnat meze neza cyane, bakaba banafite match kuri uyu munsi ku isaha 12:2 kuri wa gatandatu. Hari makuru kandi muri equipe ya Chelsea, Alonso yamaze gusezera staff equipe ya Chelsea kugira ngo ajye muri equipe FC Barcelona. No musore rero waje Stafford Bridge avuye mu gihugu cy'Ubutaliyani, akaba agomba kubisikana n'uwitwa Marc Cucurella amaze kwinjira muri equipe ya Chelsea. Alonso yamaze gusezera abasore bakinana mu equipe ya Chelsea, agomba gutekereza mu gihugu cy'Ubutaliyani cya Espagne muri equipe ya FC Barcelona. Ni nkuru zazamutse cyane ku mugoroba, naje nanazigaruka mu kanya nkubwira uko bihagaze ukugera aka kanya mu equipe ya Chelsea. Kandi nanone akubwira ko ngo inkuru ziri kuvugamo hari umugabo witwa Michael Ballack, uyu nguyu ni muri legend y'equipe ya Chelsea, umudage wikiniye cyane, wari ukiniraga mu kibuga hagati kabisa, wari umuhanga byata. Uno mugabo rero abona kire ikipe y'igihugu y'Ubudage, akaba rero yashimiye cyane umwana witwa Emilio rero akaba ari umwana we kugera aka kanya wagize ikibazo, akaba yaritabye Imana rero mu mpanuka mu gihugu cy'Ubudage. yagize akanya aramushimira cyane ndetse anamuvuga amagambo ari emotional nyuma y'umwaka umwe ushize umwana we agize accident yitabye Imana ku myaka 18 rero. No mpeti kabisa akaba yaragiye akiri muto cyane umwana witwa Emilio. Ubu rero akaba umwaka wari ushize Michael Ballack umwaka wari ushize yizihiza cyangwa se afata umwanya wo kwibuka umwana w'umuhungu. Mu magambo yagize ati I remember your light, ndakibuka urumuri rwawe mwana wanjye Emilio. Tumubwira tuti rero Imana ikomeze kumwakira mu bayo kandi Imana ikomeze kumutuza aheza mu ijuru. Mu gihe Eric Ten Hag nawe yongeye kugaruka kuri Cristiano Ronaldo, aravuga ati kuba yaratandukanye na Manchester cyangwa se kuba yarasohotse muri squad ya Manchester kuri ku mukino twakinira na Everton nago cyari ikintu kiza cyane.
cyane ariko ni umukinnyi mukuru icyo gukora arakizi azi neza icyo yafasha Manchester United azi neza icyo tumukeneyeho niba dushaka ko aba fit kuko tubwira ko ngo ntago ari fit cyane ariko ngo dukeneye ko aba fit ubundi tugakora akazi gahunda zikaba zagenda neza cyane ayitwa Erik ten Hag anavuga kuri Cristiano Ronaldo mu gihe Frank Lampard nawe aracyavuga ko squad ikipe ya Everton iracyari hamwe kandi ngo bafite gahunda yo kuba bakora ikintu gikomeye cyane muri Mercato ku buryo ngo kuba baratangiye bakubitwa imikino imwe muri za pre-season ngo nta kintu kinini bivuze wavuga ko ikipe ya Everton ngo ari ikipe itari gukora akazi muri season kandi ngizaga kuba neza cyane akatuba ko nta kibazo kimwe gihari squad yose bari kumwe kandi barahuje cyane izi ni inkuru tuzakomeza kugenda dukurikirana cyane arimo makosa atandukanye kugira kano kanya komeje kuvugwa Eddie Howe nawe rero akomeje kutubwira ko ngo Cesar Tottenham Hotspur igomba kuzaba ndende cyane nyuma yuko ino kipe yinjijemo abakinnyi batandukanye atubwira ko mu byukuri ngo muri Newcastle Preston hagati Tottenham Hotspur ngo rero gahunda ya Newcastle kugira akakanya muri nose zigiye kuza ngo igomba kuba iri cyane ngano bagatangira gutekereza ko ino kipe bakabona ko hari ikintu kinini izagera ku buryo natubwira ko ni imwe mu kipe azaza muri championnat y'Abongereza aje guhatana apana kuza kwitabira gusa imikino muri Newcastle United umutoza witwa Eddie Howe rero akaba ariko tubwira mu byukuri ngo ni ikipe tugomba kuzitega nayo tukareba ikintu yazakora muri no Mercato cyase muri uyu mwaka w'imikino ese nawe niko bibona izi ni inkuru tuzadukomeza kugenda dukurikirana cyane muri equipe ya Newcastle United. Amakuru y'amatransfer yakomeje kuvugwa ikipe ya West Ham United imaze gutangaza Maxwell Cornet nk'umukinnyi wabo mushya no mukinnyi rero akaba amaze kwemezwa nyuma yuko asohotse muri equipe ya Burnley akaba yaje muri Newcastle muri equipe ya West Ham United rero akaba amaze kwerekanwa nk'umukinnyi wabo mushya mu gihe DC United nayo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika imaze kutubwira ko yasinyishije Christian Benteke kuva muri equipe ya Crystal Palace yamaze kugera hehe yamaze kugera muri DC United muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ebana yaraje umunyamurenge amutwara umwanya witwa Jean-Philippe Mateta none birangiye umubirigi yigiriye muri Amerika akaba yagiye gukomeza gutera agapira mu gihe muri Nottingham Forest nabo nkuko David Ornstein yari kutubwira Nottingham Forest ikaba yamaze gutanga miliyoni 25 z'amapaundi kongeza n'icumi za add-ons muri Wolves mu gushaka umuvandimwe witwa Morgan Gibbs White amakuru akatubwira ko ino offer yamaze kwangwa ku buryo biza kuza gusaba ko ikipe ya Nottingham Forest iza kuza kuyongera gusa bakatubwira ko muri Wolves nabo batangiye gushaka umusimbura wa Morgan Gibbs White ku buryo babizi neza ko uko byagenda kose araza kuza gusohoka mu gihe kandi Brighton nayo yamaze kwemeza ko Levi Colwill yamaze kugera muri equipe ya Brighton avuye muri Chelsea akarumpiti rero uje nk'inizanyo akaba bisikanye na Marc Cucurella yari mu deal ya Cucurella kugira ngo Cucurella aze mu ikipe ya Chelsea akaba we yarahageze no ku munsi w'ejo ni inkoto twababwiye kandi twagarutseho cyane mu gihe kandi Eddie Howe nawe akaba yamaze gusinyisha amasezerano akaba yamaze gusinya amasezerano mashya nk'umutoza w'ikipe ya Tottenham ya Newcastle mu igihe kirekire ikipe ya Newcastle yamaze kubyerekana nta kibazo na gito gihari cyane nyuma y'uko yamaze kubwira ibyiharuguru rero akaba yamaze gusinya amasezerano mashya muri equipe ya Newcastle umubare witwa Eddie Howe ni nk'uko tuzadukomeza kugenda dukurikirana cyane mu gihe haruguru gato ku nkuru ya Maxwell Cornet nkubwiye najya nkubwiye ko yasinye imyaka 5 atanga miliyoni 17,500 y'amapaundi icyo cyo ntago nari nkubwiye ariko byamaze kurangira ubu tuvugana rero no mukinnyi w'ikipe ya Newcastle United ibya Maxwell byo byabaye ku munsi w'ejo ntago mitindaho narababwiye rwose ko nta kibazo kimwe gihari mu gihe muri FC Barcelona we rutayizamu witwa Robert Lewandowski byamaze kwemezwa agomba kuzajya yambara nimero 9 mu mugongo yamaze kwihabwa kabisa nimero 9 mu mugongo urayibona nimero 9 sha namubereye cyakoze ubundi rutayizamu nk'uyu ngo yatambaye nimero 9 yakambariye nimero koko aka kamuntu agomba kukibazaho ubu kutuvugana muri FC Barcelona makuru yo guturuka yandi Gerard Pique ntagashaka kongera kugabanya umushahara we ibi ngibi byatumye hari abakinnyi batandukanye ya FC Barcelona itari kwemerwa kuregisteringa kugira kano kanya barimo Robert Lewandowski Jules Koundé Rafinha Frankesi Andreas Christensen abakinnyi bose batanu ntago akakanya FC Barcelona anyways ku munsi w'ejo nibwo batanze cyetse nibwo nyine Barcelona yohereje ibitabo byabo muri Laliga kugira ngo babemere kuregisteringa abakinnyi Laliga bisubije inyuma ahabwe toya hari abakinnyi bitabeze kuza kuregisteringa kuko ntago bitabo byanyu bibyemera kuko Barcelona uziko Barcelona kwera kwinjizamo abakinnyi yo kwasinyisha no kubeza amasezerano twasanze Barcelona imishahara yabo kugira ngo igabanuke muri no sezo yariyongereye sha nyamara harakantu Barcelona izakorwaho ikintu bisaba birasa ko Barcelona njya gushaka n'amafaranga kuko imishahara yabo amakuru aturuka muri Espagne tubwira ko basanze yariyongereye ijya muri za miliyoni 500 uri kubyumva ibi ngibi rero
igisubizo ndi cyoroshye yari kugira ngo Besoni bashe kuregistra abana bakinnyi nuko Jules Koundé yasohoka akagenda plutôt wa muvandimwe umediateri yasohoka akagenda bitaba ibyo rero FC Barcelona kuregistra abakinnyi biraza kuza kuba ikibazo shabareza kuza kuba ikibazo pe babyanze Laliga abwira ati reka ntago bishoboka ntago baregisteringa no gushaka ikindi gisubizo twigendere. Napoli ikomeje kuvugana n'umunyezamu witwa Kepa Arrizabalaga ariko nanone bagashaka Keylor Navas ikipe ya Paris Saint-Germain ngo ariko ne bamuzana hari ese babazana bombi cyangwa bahitamo umwe muri bo niba bashaka umuzamu muziba bitware Keylor Navas tuzagutwara aho utagira amaboko maremare buno bugeze mutagira amaboko maremare jya mwizamate so bakatuga ko rero ngo bashaka Keylor Navas wa Paris Saint-Germain ese bashaka ko yajyayo ni nko tuza kuza gukomeza gukurikirana cyane twari ukuntu biza kuza kugenda ngayo nguko rero mbere ko tuza ko nkakubura ko ikipe ya Leicester City nayo rero mu biganiro se mahoro bacyakomeje cyane kugira ngo ariko bamuzana mu gihugu cy'Ubwongereza akava mu gihugu cy'Ubutaliyani akaza gutera akaba mu gihugu cy'Ubwongereza kariko gahunda zizakoza kuba zihagaze mu gihugu cy'Ubwongereza. Amadou Onana nawe akaba ari mu gihugu cy'Ubwongereza aje gukora ikizamini cy'ubuzima muri kino gitondo cyo kuri wa gatandatu agomba rero gukora ikizamini cy'ubuzima akaba yakerekwa nk'umukinnyi w'ishyaka ikipe ya Everton ari mu gihugu cy'Ubwongereza nawe asigaye kibazo kigiye gusa amakipe yombi yaba Everton ari bamaze kumvikana kuri $36 z'amayero rero zindi add-ons za miliyoni 4 ariko kuri future sale akaba rero ikipe yari igomba kuzabona 20% by'amafaranga azagurishwa ariko kandi muri ikipe ya Everton nkakubwira ko deal ya Itetse ganage nayo iri close cyane irasa niyende kurangira ku gisa n'isaha nayo dushobora kuza kumva byamaze kurangira gano zikaba zagenda neza cyane ikipe ya EVE ikomeje kwibaka cyane mu gihe kandi na Mikel Arteta nawe yari ikintu yatubwiye yatuwe Arsenal kugerageza gusinyisha abandi bakinnyi ati turacyari ku isoko turacyari kugerageza hari ibindi bintu binini tugifite muri plan zacu byo gukora ati tugiye kugerageza tureko mu cyumweru gitabye akunda abajwe kuri Saliba atuye ko ngari umusuper ngari umuntu yishimiye cyane ko afite hariya wanagize match nziza cyane ku mugoroba sinshaka kugaruka kuri match ya Arsenal kuko nyifite gahunda nshaka kwigaruka tukayiganiraho ku kiganiro kiza kuza gukurikira ngayo nguko ari nako kandi Lucas Torreira nawe yamaze gusinyira ikipe ya Galatasaray nk'umukinnyi wabo mushya byose byabereye imira mu ijoro ryo kuri uyu munsi cyase mu ijoro ryatambutse byose kaba byatunganye ikipe ya Arsenal izafata hagati ya $6 na $7 harimo n'ama add-ons unigabana zikaba zagenda neza cyane mu gihe kandi bari mu kwatandukanye Tottenham Hotspur nabo barashaka kurangiza n'umusore witwa Destiny Udogie amakuru akatuga ko mu cyumweru gitaha ibiganiro nibwo bivuze kuza kujya ku musozo n'ikipe ya Udinese ku buryo n'umuvandimwe witwa Destiny Udogie aza kuza kuba umukinnyi mushya w'ikipe ya Tottenham Hotspur kuko Udogie ntago ari muri squad ikipe ya Udinese uyu munsi akabera ko ari mu biganiro n'ikipe ya Tottenham Hotspur akaba rero ashobora kuza kwerekeza hariya gahunda zikaba zagenda neza cyane amakuru akatubwira ko ngo ngeze ku yindi nkuru ngo Benjamin Sesko ngo ntago azahitamo hazaza he mbere y'icyumweru gitaha umunsi kwa gatandatu bize ngo mu cyumweru gitaha nibwo Benjamin Sesko ari buze kuza guhitamo hazaza he akaba rero hari inama iteganijwe iza kuza kumuhuza n'aba agent be kugira ngo bagire ikintu baganiraho bagire ibyemezo bafata hari amakipe menshi amushaka Manchester United iracyakomeje kubijyamo iracyakomeje kudiringa kugira ngo rero ukuntu babyenza imaze guhura n'aba agent be inshuro zigera kuri 2 ni nko tuzajya gukomeza kugenda dukurikirana cyane ngayo nguko rero reka mbashimire muri kano kanya ko mumanye nanjye rero nkabamaze kubabwira ibiramutse muri kino gitondo mbashimire cyane we nibifuze kuza kugira umunsi mwiza kandi mbashimire ko mukomeje kugira uruhare ku iterambere ry'iyi YouTube channel kugira ngo tujye tubasha komeza kubagezaho amakuru avuga yose ubundi mugire umunsi mwiza kandi Imana ibarinde.